Yega, inzara iri mu cyaro. Inzara se ntiterwa n'ubujiji bwa nyirayo? Wapi, inzara iterwa n'ubukene bwa nyirayo. Ubukene ariko buterwa n'ubujiji. Noneho abakennye bose nuko ari injiji? Yego, si bose, ariko we nta kuntu wambwira ko atari ubujiji. Ati nahita naguhaye plan y'ukuntu umuntu yabona amafaranga ukayanga. Bro, uracyakomeje ngo dusikaminga abantu? Oya, ndacyakomeje kukubwira ko abo wanga ko dutuburira bari buze kukuzanira ibyo kurya hano. None se suzi ko gutuburira abantu ari icyaha? Oya, kwiyahuza inzara nibwo bukirisitu. Umva ahubwiye rero wa mwana we Emi, utuzi twose muri iyi si twabaye ibyaha. Twabaye ibyaha gute se kandi utanga amafaranga yawe bakaguha icyo ushaka? Ni uko utazi technique abacuruzi basigaye bakoresha. Technique yihe se? Murokore, uzi ko umugurira ibiro 5 akaguha 4 bitewe n'ukuntu asetinze umuzani we ashaka kwiba abantu? None se kuki leta itabakurikirana? Nibakurikirana tuzajya wishyura umusoro bajyaga bishyura. Wowe wabyemera ugeze Nyabugogo aho ugura jus ugasanga bagushyiriye umutobyo mu gacupa? Ako sinumva impamvu y'uko twaba abatubuzi tukajya dukorera abantu ibintu nk'ibyo ngibyo. Oya, nta mpamvu rwose. Niba ukeneye ko inzara igushyira so iyo ngiyo mu ijuru. Ariko uri igicucu. Nimfa se Emerance wanjye uzamubera umugabo. Umva bro, reka ntidutuburire abantu dukoresheje umutobyo, dukoresha process zo mu mujyi. Tugiye kugenda twishyuza abantu amafaranga y'umutekano n'amafaranga y'ibishyimbo. Si wumva se? Bite byanyu ubasha? Byiza byiza, mutarishyura amafaranga y'ibishyimbo hari 15 bavuyemo. Kanakume kuva mu cyaro bishyura amafaranga y'ibishingwe. Kuva igihe leta imenyeye ko abarwayi buzuye ibitaro abenshi ari abanyacyaro barwaye indwara ziterwa n'umwanda. Reka reka, ubwo ni ububeshyi. Noneho urashaka kurwanya itegeko rya leta? Abarwanyije itegeko rya leta bakatirwa imyaka 15. Kongeraho na miliyoni 1.5. Kristo, bino ni ibitubuzi, buriya barashaka injiji bakuraho amafaranga y'umwaka. Umva basa, imibare y'abo muzatuburira twe ndituriyemo. Mwe mu mibare y'abo dufungisha murimo. Uri na bamwe mu bakiriya ba gereza muri uyu mwaka dutangiye. Iki kigaragaza ko muri abayobozi? Ahubwo se mwebwe ni iki kigaragaza ko muri abanyarwanda? Abantu mutazi ko abatubuzi batagira amakarita? Ntitubabarire abayobozi. 18 54 250. Ko sha, iyo code ni iyiki? Shyiraho 20,000 by'imbabazi. Ko abandi bayobozi bajyana amafaranga y'amande ku biro? Kuki mwebwe muyashyira ku makode yanyu? Nyuma yo gucibwa amande urashaka no kwigira assistant inspector of police. None se wowe ko wigize amaneko nyuma yo kwereka ikarite, urashaka iki kindi kikwereka ko ari abayobozi ba nyabo? Nizere ko witeguye kwishyura amafaranga ya andi mafaranga y'amande bari buduce kubera amagambo yawe. Mukomeze mutuvugishe menshi, wenda umuntu ari bubakuremo andi mafaranga agakira ino nzara. Igihugu cyatewe n'abantu batishyura amafaranga y'isuku n'umutekano. Cyari kintanze. Buri muturage yishyura amafaranga y'isuku n'umutekano 30,000 ku kwezi, ariko ubwo mumaze amezi 3 mutishyura, murishyura 90,000. Reka reka, 90,000 kandi aribwo tukimenya amakuru? Ne ndumva dukomeje kuyabavomamo. N'amakuru y'igihugu nta nubwo muba muyitayeho. Cyangwa Daniel Sindayigaya iyo ari kuri radiyo muba mubona ari kuririmba. Ariko Ariko wacishije make wa mugabo we, bitarangira ugurishije n'iyi nzu yawe bitewe n'amafaranga y'amande ushobora gukomeza gucibwa. Ngaho muzane ibyo 90,000 hano vuba, umuntu ajye guhaha ibintu ejo azateka ku mwana. Ni ibitubuzi kabisa. Uzana ayo makarita hano sha. God have mercy upon us. Ndebera hano ndagasa ngo student card senior 3. Niko sha, mwabonaga turi abakecuru muje gutuburira? Bitwara twabiketse na mbere. Muyobozi. Muyobozi iki ko nitwa Dani wamuvuna muheto urantangishije? Nako sindi kumwe nawe. Ahubwo muyobozi, mbwira code yanyu shyiraho amafaranga yanjye y'isuku n'umutekano. Magnesium, ni ibi nakubwiraga ko ku mwaka so na nyoko bari bubone ibihaha n'impyiko. Karabaye, Cynthia wanjye arapfakaye. Birangiye Emerance abaye umupfakazi koko, ariko Ariko tubikore vuba wana, ababyeyi banjye batarava. Biranze, baratunambuye.